Yego hari ibimera bitwika ibinure ku buryo butangaje ariko nta na kimera na kimwe cyonyine gitwika ibinure kurusha ibindi mu buryo bw'igitangaza, kuko hari abantu benshi bambaza bakanyandikira bakambwira ngo mupenzi twohereze tubwira ibimera bitandukanye twakoresha ku buryo buri naturel byatwika ibinure, narabyaye niyongera ibiro byinshi cyane, cyangwa se navuye kuri regime niyongera ibiro byinshi cyane, ese nzakora iyihe siporo, ese nzakoresha ibihe bimera kugira ngo nzagabanure ibiro. Nta kimera rero na kimwe cyonyine ubwacyo cyatwika ibinure kurusha ibindi mu buryo bw'igitangaza nk'uko nari maze kubikubwira, ariko hari ibimera bifasha umubiri kwihutisha metabolisme cyangwa se kwihutisha igabanuka ry'ibinure mu mubiri wawe, kugabanya inzara cyangwa se kumva utagomba kuryagagura, kutumva ushonje buri kanya, cyangwa se kunoza imikorere y'igogora. Ibyo byose bikagira uruhare mu kugabanya ibinure. Rero ibimera rero bikunze kuvugwa cyane, icya mbere ni icyayi cy'icyatsi green tea cyangwa se thé vert, kirimo catechine na cafeine bifasha cyane kongera imbaraga umubiri mu gutwika karori n'ibinure. Nicyo cyiza ku isonga mu bushakashatsi bwinshi. Ni ukuvuga niba ushaka ikimera ugomba gukoresha kugira ngo ugabanye ibinure, ni ikimera cyiza ku isonga kurusha ibindi mu bushakashatsi bwinshi butandukanye bwagiye bukorwa mu bimera bishobora gutwika ibinure, bwagaragaje ko icyayi cy'icyatsi aricyo cya mbere cyiza ku isonga kurusha ibindi. Icya kabiri ni tangawizi cyangwa se ginger cyangwa se gingembre, yongera ubushyuhe bw'umubiri, yongera umubiri ubushyuhe, hanyuma bigafasha umubiri nyine gutwika ibinure neza, ifasha igogora no kugabanya inzara. Ni ukuvuga niba ukoresha tangawizi ushobora kutaryagagura cyangwa se kurya ibiryo byinshi, ni ukumva udashaka kuryagagura buri kanya, ibyo byose bifatanyije no gufasha igogora gukora neza bituma ibinure bigabanuka. Ikimera cya gatatu ni poivron y'urusenda rutukura cyangwa se curry pepper. Ni ukuvuga urusenda nyine ni urusenda cyane cyane rumeze nk'uku nguku, bifasha gutwika ibinure no kugabanya inzara, nayo bifasha kugabanya kuryagagura cyangwa se mbese tuyite gutyo. Urusenda rutukura urunguru nyine barwita curry pepper, bene urunguru ruba ari rurerure, ntabwo ari twa tundi dutoya, wenda natwo twagabanya ariko uru rurihutisha. Hanyuma icya kane indimu urabona ko iza ku mwanya wa kane, ariko abantu benshi cyane bazi ko indimu ari ikintu gifasha cyane kugabanya ibiro, ugasanga umuntu arahora anywa amazi arimo indimu, ikintu cyose ugasanga yagishyiramo indimu, ariko urabona ko iza ku mwanya wa kane. Indimu yonyine ntabwo ishobora kugufasha kugabanya ibiro, ndaza kubigusobanurira. Ifasha gusukura umubiri no gufasha igogora, nubwo itatwika ibinure ku buryo butaziguye, ariko ifasha gahunda yo kugabanya ibiro. Ni ukuvuga ifasha gahunda yo kugabanya ibiro, ntabwo ari ukuvuga ngo indimu byanze bikunze nzarya indimu ngabanya ibiro. Icya gatanu kiza ku mwanya wa gatanu ni cinnamon cyangwa se ni cinnamon, yego ni cinnamon niko abantu benshi bakunze kuyita. Ifasha kugabanya isukari mu maraso, igafasha umubiri, bigatuma umubiri utabika ibinure byinshi. Urumva yaje ku mwanya wa gatanu. Iby'ingenzi ugomba kumenya hano, nta kimera gikora akazi cyonyine ngo kigabanye ibinure, cyane cyane udahinduye imibereho, udahinduye imyitwarire yawe, kwimenya, kwikunda mbese ukunda umubiri wawe. Icya kabiri kugabanya ibiro bisaba icya mbere kurya neza ibiryo bifite intungamubiri, ni ukuvuga indyo yuzuye. Icya kabiri imyitozo ngororamubiri. Icya gatatu kunywa amazi ahagije. Kunywa amazi ahagije byo ni ibintu nakwigishije. Amazi ugomba kunywa, ugomba guhitamo uko wayanywa, ni ibintu bigendanye n'ibyo urya. Ibyo byose narakwigishije bigendanye n'ibiro byawe, ibyo byose narakwigishije, ntabwo nza kubisubiramo cyane. Noneho dore icyayi ushobora kuvanga buri munsi bikagufasha umubiri wawe gutwika ibinure no kunoza igogora.
icya mbere ni icyayi cyihutisha gutwika ibinure, ibikigize ni icyayi cy'icyatsi kibisi green tea. Ufata akayiko kamwe ka teve cyangwa se green tea cyangwa se icyayi cy'icyatsi nyine, amajyane y'icyatsi niko nabyita, ukagafata ukavanga na tangawizi nshyashya wakataguye, akayiko wenda kamwe, ushobora wenda gukoresha ifu, ariko iy'ikijumba niyo nziza cyane nayo itarumagaye. Ushobora gufata nka santimetero nk'eshatu z'akajumba ka tangawizi, ukagakatagura neza cyangwa se ukakarapa, ugafata umutobe w'indimu akayiko kamwe, amazi ashyushye igikombe kimwe, ibyo byose n'ubuki ikiyiko kimwe. Ariko ubu bwo ntabwo ari ngombwa, niba utabufite nta kibazo. Ibi byose ni amazi igikombe kimwe nyine, ibyo byose ubishyira mu gikombe kimwe cy'amazi ashyushye. Uko noneho bitegurwa, teka y'amazi nakubwiye ashyuhe, abire, namara kubira ntabe menshi cyane, ntuyabize cyane ngo uyabize. Hari ukuntu ubiza amazi ukayabiza ngo ngewe ngo amazi nzayabiza cyane, kandi ukibagirwa ko ubushyuhe nabwo hari ibintu bwica ku buzima. Yaba amazi, yaba ibiribwa bimeze gute, nabyo ugomba kubiteka ku buryo bworoshye. Shyiramo noneho ya tangawizi, ubireke iminota 5, ongeramo cya cyayi cy'icyatsi kibisi, y'amazi yamaze kubira, hanyuma wongeramo ya tangawizi, ukongeramo na cya cyayi cy'icyatsi kibisi, ukabireka ukabitereka iminota. Donc niba yamaze kubira, yavane ku ziko, ushyiremo ya tangawizi, wayitunganyije birumvikana nta mwanda uriho, ugashyiramo ya green tea, ukabitereka iminota 2 kugeza ku minota 3. Warangiza ukuramo icyayi, cya cyayi ni ukuvuga biyungurure. Hari abatabiyungurura bakabishyiramo icyarimwe. Shyiramo umutobe w'indimu niba ubishaka, ushyiramo n'akayiko kamwe k'ubuki, nibyo nari nakubwiye haruguru. Ariko ubuki nyine ushobora kubushyiramo cyangwa se n'ubushyiremo, ibyo byose ntibyakubuza gufasha gutwika ibinure. Ibyo byose rero iyo umaze kubivanga, unywa noneho igikombe kimwe cyangwa se ibikombe 2 ku munsi. Uko gikoreshwa: nywa igikombe kimwe mu gitondo utararya. Ni ukuvuga iki cyayi iyo ukinyweye kibyuka, bigufasha gutwika ibinure cyane kandi bikakongerera n'imbaraga umunsi wose. Ni ukuvuga ushobora noneho no kunywa ikindi nyuma ya saa sita. Impamvu bakubwira nyuma ya saa sita atari nijoro ni iki? Ushobora kunywa ibikombe 2 ku munsi cyangwa se ukanywa igikombe kimwe. Ushoboye kukinywa utararya n'ikintu na kimwe, ni byiza cyane. Ikindi ukakinywa nyuma ya saa sita. Ntukinywa ugiye kuryama, ukinywa nyuma ya saa sita umaze gufata ayandi mafunguro, kugira ngo bifashe iryagogorwa ryabyo. Ariko ntabwo ukinywa kimara kurya direct. Niba uriye saa sita n'urugero, ushobora kukinywa nka saa 7 cyangwa se ukakinywa saa 8, kugira ngo bifashe ryagogorwa ry'ibiryo byawe, kugira ngo bigende neza cyane. Kandi ukirinda kukinywa nijoro, kuko impamvu ugomba kwirinda kukinywa nijoro, nakubwiye ko green tea ibamo caffeine, ibyo byose ikabamo na catechine. Ibyo bintu byose biri muri green tea bishobora kuza kubuza ibitotsi byawe kugenda neza. Icyitonderwa noneho, ntukarenze ibikombe 2 cyangwa se 3 ku munsi. Irinde gushyiramo isukari. Niba ugira ikibazo cy'igifu, tangira unywa gakeya, unywa gike, wumve ko nta kibazo bigutera mu gifu, ubundi ukomeze unywe. Nakubwira iki? Ariko utakinyweye muri ayo masaha nakubwiye. Muri ayo masaha nakubwiye haruguru, ugomba kwirinda kugikoreshamo, kuko birumvikana, kuko byakubuza gusinzira. Voilà. Reka noneho nkubwire inama z'ingenzi ugomba kwitaho. Iki cyayi kirafasha, ariko gikora neza cyane iyo ugiye ukora ibintu 3 ngiye kukubwira. Icya mbere ugomba kuvanga n'icyo cyayi ni ukugabanya ibiryo birimo amavuta menshi n'isukari. Icya kabiri ugomba kwitaho cyane ni ugukora imyitozo, nibura imyitozo ngororamubiri